Shalom, Kristi yazakuzwe. Ndi kuwa kane, tariki ya kane, ukwezi kwa mbere, 2024. Turahimbaza abatagatifu, Dafroza, Odiro, Rigoberti, Roberto, Wareze, Aquilini na Benedicta. Abizihiza abazina babo bifurije umunsi mwiza. Muri abatagatifu twizihiza harimo Dafroza. Tuzi ko Kiliziya y'u Rwanda iriho ishishoza ku butagatifu cyangwa se ku bavandimwe barimo Dafroza Rugamba. Kiliziya ikamusabira kuba umuhire kandi koko abamumenye yari umugore w'intungane, yari umugore w'igitangaza, yari umugore waciye mu bigeragezo ariko arashikama. Kimwe mu bintu Dafroza yansangije byamushoboje kubaka urugo cyane cyane mu gihe byari bimukomereye ni isengesho, ni rozari. Dafroza yakundaga rozari cyane, yakundaga Bikira Mariya cyane. Nagize amahirwe yo kugendana nawe kenshi maze mu nzira tukavugana rozari. Hari abantu bagenda mu nzira bavuga iby'ibiciro, ibiciro byo mu isoko, bavuga imisatsi, abagore bakunda kuvuga imisatsi, abantu bakaba bafata urugendo akagera n'i Burayi, akagera no mu Dubai agiye kurangura ataravuga agashapuri. Kandi no mu Gaturika Dafroza avuga agashapuri. Twajyaga tuva ku Kimihurura n'amaguru njye nawe tukagenda tuvuga ishapure tukagera kuri Kristus n'amaguru. Kandi yari umukire, yari afite imodoka. Ariko Dafroza ikintu cyamushoboje gukunda Imana ni isengesho, ni naryo yagaruje umugabo we. Hari abagore baba bafite abagabo babananiye ariko bakirwa banasakuza gusa ahubwo badasenga. Mureke uyu mugore w'umunyarwanda kazi wacu mu Kinyarwanda twamenye, umugore twaganiriye twasangiye, umugore wanda mwene wacu mu muryango rwose tumwigireho gushikama tugasengera ingo zacu. Dafroza yari atuje, ntiyigeze atukana n'umugabo we. N'igihe Rugamba yamubabazaga ntabwo wigeze amubabaza. Ubu hateye indwara yo kuvuga ngo umugabo wanjye arambabaje nanjye reka muhime mwumvishe. Iyo ndwara ni icyago ikomoka kuri sekibi. Dafroza rero rwose tumwigireho kandi ni ukuri aho ari imbere y'Imana adusabire. Tugira abandi bagore uyu munsi bacisha bugufi basenga, kandi umugore usenga akiza urugo rwe, akiza abe bose. Isomo rya mbere turisanga mu ibaruwa ya mbere ya mutagatifu Yohani Ntumwa, umutwe wa gatatu, umurongo wa karindwi kugeza kuwa cumi. Twana twanjye ntihakagire ubayobya. Umuntu ukora ibitunganye aba ari intungane nk'uko Yezu ari intungane. Naho ukora icyaha aba ari uwa sekibi, kuko sekibi ari umunyabyaha kuva mu ntangiriro. Ngicyo icyatumye umwana w'Imana yigaragaza, ni ukugira ngo arimbure ibikorwa bya sekibi. Umuntu wese wabyawe n'Imana ntaba agishoboye gukora icyaha, kuko imbuto yayo ibimurimo. Ntashobora rero gukora icyaha ukundi kuko yabyawe n'Imana. Dore ikigaragaza abana b'Imana n'abasekibi n'abana ba sekibi: umuntu wese udakora ibitunganye cyangwa ntakunda umuvandimwe we ntakomoka ku Mana. Iri ni ijambo ry'Imana. Iyo ubwiye umuntu shitana kurimo ahubwo mwanarwana mwanarwana ahubwo ati njyewe urahanuka ngo shitani ndimo, uyibonye ute? Ariko ibikorwa byacu bigaragaza ko shitana turimo. Urangana shitana kurimo, urabeshya shitana kurimo. Hari igihe twibwira ko kubeshya biri kure yacu, ariko se niba ukorera amafaranga mu rugo rwawe, umugore akaba atazi konti yawe, akaba atazi imirima waguze,
amasambu cyangwa ibibanza akaba atazi umushahara uhembwa cyangwa se ukaba uri umugore ukaba uhisha umugabo urumva utari umunyakinyoma bavandimwe shitani niba iturimo mureke twiyemeze tuyisenyere senyera se kibi kandi ntugira akantu na kamwe wibagirwa mu byo mukorana kinyoma ubusambanyi hari umugabo n'umugore bigeze kuza kundeba umugabo yaratangiye inzira y'ubusambanyi ariko ntabwo yabyemeraga umugore akamubwira ati njye kura muri telefone zawe ara telefone zaciye ibintu usanga abagore cyangwa abagabo birirwa bajya kura mu matelefone yabo bashakanye muri telefone yawe harimo ngo sheri waraye ibyohereje mugabo akavuga ati reka dati ati n'urwenya mba niterera ugatera urwenya mu cyaha ntushobora gutera urwenya ubwira umugore wundi ngo waryohereje ntabwo bibaho ibyo ni ikinyoma hari ibinyoma rero dufite bavandimwe umuntu akaba afite inshoreke ukaba ufite undi mugore cyangwa undi mugabo kandi wubatse urugo ukibera nko mu kinyoma ukakimenyera hari umugore bampaye ubuhamya yari afite undi mugabo akajya agenda agaparika imodoka ahantu kwa muganga ati baragera nkunda abarwayi agaparika imodoka kwa muganga wagiye gusura abarwayi akigendera bavandimwe hari abantu bari mu kinyoma kandi ikinyoma kizagushibukana umunsi umwe burya nta muntu ubeshya ngo ikinyoma kigumeho ntihazagire umunsi bazamumenya ikinyoma cyawe hari umunsi byanze bikunze kizamenyekana imana rero ikwiyereke kandi ureke kubaho mu kinyoma kuko nta mahoro yatuma nta mahoro y'umunyabyaha niko bibiliya ivuga niba rero dukunda imana dusenyere shitani twemere gukora ibitunganye kuko intungane niyo itunga imana nibana n'imana yohana rero akongeraho ati kandi nuwanga umuvandimwe we nawe burya bayifitemo shitani aha rero ngira ngo badupimye twese basanga shitani turimo hari igipimo gipima urwangano mu mitima yacu twese twatsindwa hafi ya twese kuko hari abantu twanga tukumva niyo tubabonye inzoka yo mu nda igahaguruka nyagasani twigishe gukunda na wa wundi udafite igikundiro mu buzima bwacu na wa wundi tureba tukubona dushaka no kumureba tugahumiriza cyangwa twahurira mu nzira tugenda duca indi nzira niwanga umuvandimwe wawe uzamenye ko Yesu wamwirukanye muri wowe imana ibidushoboze turazirikana zaburi ya 97 imipaka yose y'isi yabonye ugutsinda kw'imana yacu Yesu ni umukiza wavukiye isi yose aho uri hose wumve ko yakugeraho muvandimwe ntaguceho ivandimwe ntagatifu iyo turayisanga kwa Yohani umutwe wa mbere murongo wa 35 kugeza kuri 42 muri icyo gihe Yohani yari kumwe na babiri mu bigishwa be abonye Yesu ahise aravuga ati dore ntama w'imana ba bigishwa be bombi bumvise avuze atyo bakurikira Yesu Yesu arahindukira abona bamukurikiye arababaza ati murashaka iki baramusubiza bati habi ibyo bivuga ngo mwigisha utuye he arababwira ati nimuze murebe baraza babona aho atuye nuko umunsi wagumana nawe hari nk'igihe cy'isaha ya 10 Andereya mwene nyina wa Simoni Petero yari umwe muri abo babiri bari bumvise amagambo ya Yohani bagakurikira Yesu aza guhura mbere na mwene nyina Simoni aramubwira ati twabonye Kristo ari byo kuvuga umukiza nuko amugeza kuri Yesu Yesu aramwitegereza aramubwira aturi Simoni mwene Yohani none kuhuzitwa Petero
risobanura urutare y'Ivanjili ntagatifu. Tumaze iminsi twumva ukuntu Yohani yerekana Yesu ndetse akemera no gutakaza kugira ngo Yesu agaragare. Twumvise ukuntu bamwe mu bari baramukurikiye babana na Yohani bati dore ntama w'Imana, ni nk'aba batugira ati nimugende dore inzira nyayo. Abandimwe, kwereka abandi inzira ni ukutagundira iby'Imana yaduhaye ahubwo tukabirekura kugira ngo icyubahiro cyayo kigaragare kurushaho. Ubu dusigaye dufite abantu bita ba potre, abantu b'ibihangange, dufite abantu bavuga ati turabonekerwa, nimuzi tubereke inzira. Njyewe Imana yampaye urumuri ngwino nkwereke, ariko wareba neza wasesengura ugasanga abo bantu nibo bahindutse inzira. Ntibatwereke inzira ahubwo baragaragara nk'inzira tugarukiraho. Ibyo rero bikaba bitandukanye n'ibyo Yohana twereka. We aravuga ati dore nguriya Yesu, nguriya ntama w'Imana, nimumveho njye nimundeke dore inzira nyayo. Hanyuma bakamukurikira. Twumvise abigishwa ba mbere ba Yesu batutuyehe mwigisha ati nimuze murebe kwa Yesu ntabwo ari ukubibwirwa, ni ukwiringira, ni ugukora experience yo kubana na Yesu ukamukurikira ukamubona kandi ugahinduka umwigishwa we. Yahinduye amazina y'intumwa ze, uwari Simoni ahinduka Petero, arirwo rutare kiziya y'Imana yubatseho. Bavandimwe, buri wese Imana imufitiye izina rishya. Imana ishaka kuguha ubutumwa, urabwemera se? Uyu munsi ijwi rya Yesu riracyahamagara ngo ngwino nkurikire, ngwino nguhindurire amateka. Ariko se witeguye gusiga byose? Gusiga ababyeyi, gusiga inshuti, gusiga abavandimwe, gusiga ubuto bwawe, gusiga ibyo ukunda kugira ngo wisirike kuri Kristo? Reka mubwire nta cyiza nko kubana na Yesu ubuzima bwawe bwose. Nyagasani uguhamagara utiye kumwitaba, akumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Izina ry'Imana Data na Umwana na Roho Mutagatifu, amina.